Kwa jina la Yesu, undebere uyu muntu. Ugiye kuzigura nanone ngo nguki? My lord, I wonder. Reka mbwire Satani. Warutse se wowe? Dore n'ukuntu kareshya nk'inzira. Wese kusa nk'inzira indaya zishaje zitegeramo. Simfashe. Iyi ni indaya nshyashya, irakwereka. Umva ko twigenje. Ngwino nyigurire. Urimo Satani sha. Aba ni indaya, ni umuhungu, ni umusore ko agasore. Kano kagabo kawe wanjye kambaye pantaro. Bafite amafaranga. We, garuka umuhe amafaranga yanjye maso. Uragura, ntabwo ugura. Rambati, rambati, we rambati. Urambaza iki? Se ko uri kuvugana umunabi nkaho waraye mu ndaya sha? Zendaye kandi ibimotari by'umuntu ujya mu uriya uzi ubugambo wambwa we, ninde wakuhaye kubuza ubugambo? Hari imotari nkamwe uba usanga izi moto mu kirobo. Hanyura abahe ku manywa, iyi moto nyigura nari ndi kumwe nawe wowe. Soni wagicoco, ndabona nakwiroga gaparika muri cyapa kugira ngo njyewe nawe turi ku rwego rumwe. Nta mikino ngira baransi ngiye rambati. Sha, ibintu ndabyanga. Ubu nka kariya katurutse ahagana he? Umva nkubwire. Urambwira iki? Utanshinga. Ase ko manino ndaya zanye amasagaga. Kararuganye indani indani wanda. Ugeruka kuri shyashya. Reba ku Utwaye neza. Umva nkubwize kuri we. Umva wa ndaya we. Kararuganye indaya ni wowe utaza kunshinga wagushwa bago. Simfashe. Iyi ni indaya nshyashya, irakwereka. Umva ko twigenje. Inde inde eh. Reba ndayibunuriza we eh. Jya urabona nshaje nka so. Ngenda ushaka kubwira. kumenyera wowe ku manywa. Njye ubundi uranzi. Zishyire ku ndende. Uranzi. Zishyire ku ndende. Ushaka guhanga na se? Eh, kiriya kiriya twigendere hano. Urumva neza, kira twigendere mana. Kiriya twigendere sha, ureke ibyo ruru. Kiriya va twigendere, Ntazi va ibyo tujyane. rurimo ugiye heradi. Va twigendere, kira twijyane nako. Bite ko mbona mwashyushye? Kira twigendere mana, niryo uri tayari mana, va tujyane. Va tujyane. Nkawe ko ndi kuvugana nawe, ninde waguha ijambo? Seka niryo uzahagiye urahaza. Ese ni ninjye uri kuvugana nawe? Ese wamenya agiye he ko Ziba twahavuga? ugabanye ubwabo. Urahaza, ngenda hazanagiye, va tujyane tufate. Ugabanye amagambo wenda gupika kimotari. Umvishe uvuga ngo aho ngiye urahazi, aho ngiye urahazi neza. Aha nakujyana nawe. Aha. Wasubiye indaya, reba uko niri bukange ndi. Eh? Nta nubwo ireba uko ireshya. Umva tsi, muceceke we eh. Ni njyewe uyoboye seta aha ngaha, nta kintu mugomba gukora natababwiye. Murangurura mugendere ku mategeko yanjye eh eh. By the way. Reka nanone mukaritasi w'umumotari ratugiye rata twigendere. Hasi ubundi mota ko mbona ushaka kungurutsa, aho ngiye urahazi? Va kuri moto vuba. Ngenda kubwiye ngo. Gera kuri moto. Gereza hano. Vuba shenyoko. Ndakubwiye ngo shenyoko mabere yako. Ntabwo kubita. Sha, urafata. Andebera imbesirera. Asoni. Uyu munsi menye utari seri. Urashize none. Ukareshya n'impyiko z'ihene gusa. Ah, wari wahinze utamutwaye utamujyana. Wangabanyije ubugambo wa kamotari. Hey, umva be, banza undebe. Nta Hey bwoba bitch, shut up. ufite. Iyi bitch ni wowe sheri. Umva ziba washyano. Hey, kazi buzibuka bebe. Urimo Satani. Uramushinze. Nashingwemo ibikwasi nakubwiye. Attention. Jya wibuka kuri bitch nshyashya. Ntereka hasi. Mbakubwira ujya wibuka kuri bitch nshyashya. Bitch ni bene. Asubiza indaya ziri kurwana hano ni iyihe mpamvu? Soko mbwire hano, uwo muntu buri gihe azajya ava muri siporo abure n'ikintu afata ngo uri umukozi waje gukora icyaha ngaha. Mvira aha, ndi kubaza ngo ubu ni sangahe? Mba navuye muri siporo bikarinda bigera izi saha nta cyayi, ntiwategurira umuntu amazi. Bro, ntabwo uzi icyakuzanye. Mabuja, wambabariye ko bitazongera, nzikosora bishoboka. Mabuja, mbabarira ni ukuri pe, kankusabye imbabazi wenda bwanyu. Gabanya amagambo. Urebye neza iyi gate uburyo nayifunzemo gusa, urabona we wakongera kwinjiramo? We ntabwo uri umukozi, genda. Nari Ese nshaka. mabuja, sinkusabye imbabazi? Reba abana we baba bazi icyabazanye mu kazi. Wowe ahubwo subirayo, genda. Mabuja, mumeze mute? Man, ndabona wowe umeze iki? Muraziranye se nawe? Reka, uriya niwe wananiwe akazi. Oya, gabanya amagambo, ahubwo wowe ikikuzanye urakizi. Wagabanyije ubugambo wawe kwa kimotari, kandi nakubwiye ngo ntaza guserera nawe, ntaza guserera nawe. Ubundi sinjye ntwara abantu bareshya kuriya. Abundi akayego uba ufite ni akahe, mana? Akayego gakura he? Ngo ntaza guserera nawe. Umva se, karibu kiriya. Mota, tugende. Shofa, njye tuhagere rwose. Oya, nabonye uwonze wowe, ntabwo uri bumene. Nanone se? Motari, salama motari. Salama, salama. Ese wowe igihe cyose waba wasinze? Tugendere man. Tugendere se. Ese wowe kuturira moto ngo tugende? Ugiye Man. kuvuga nanone? Tugende man. Umva none urata. Ese mabuja, uriya niwe akazi kananiye? Ashingiye kuki? Gute? Ko watinze bite? Ikikugenza wakibagiwe? Reba isaha twavuganiye njye nawe, man. Reka ibyo mabuja, motari wanjye we sinzi ukuntu byagendekeye, ariko Kandi ufite na motari ndahageze. wawe? Ndahageze. Ariko wowe ndabona uri smart, man. Ntabwo bireba se? Kuba bizakunda. N'agasaha byataje. Ibi ni ibintu byataje. Ugiye kuzigura nanone ngo iki se wahora mu Urasigaye n'abametisi n'abigize abagore ari abagabo. Oya se. Yego. Hari inda z'imetisi. Hari n'abigize abagore ari abagabo. Barandahiye ngo we n'indaya rwarambikanye sha. Ntabwo bufite. Ntaza guserera nawe wa kimotari. Cyaze kabisa zirandaya. None urumvaga nkumbuye gutera wabagahe mwana iyo nari narokoze. Byageze kure cyagiye. Murimo muravuga nkumva muri kuntera iseseme. Warutse se wowe? Dore n'ukuntu kareshya nk'inzira. Wese kusa nk'inzira indaya zishaje zitegeramo. Nuko mbwiye shaha, ibyo bintu ndabyanga. Ubu naguha mama wawe. Urambabaje. Banza wumve, hano uri mushyashya, nutitonda ndakwereka uko akazi gakorwa wa bitch we. Tazo, ndabona uzajya unansetsa kabisa, nibyo uzabihemberwa. Nizere uburyo nkubonamo kuri smart no mu mutwe, ariko bimeze utazambera nka kiriya kigoyi. Bite? Oh, mwiriwe dada. Bite shakadwa? Sawa sawa, boss. Uyu ni wa mukozi wavugaga se? Dada, ni uyu nguyu, urabona ntabwo na cya kindi cyari kinameze nk'ururara. Ah bon, voilà. Sawa da. None harabura iki ngo atangire akazi? Burya ntacyo, ahubwo ariko ubundi witwa nde, petit yawe? Bahita akanyabi. Mugire dutangire akazi yaze. Uriya petit yawe. Nawe wari uzi ko nkubeshya? Wowe ki? Ubwo wari uzi ko nkubeshya? N'abametezi n'abakobwa ahungu barahari. Ndashima se muri aba kari agashinzi niko ndi butware. Ndebe nakumbamo hariya. Ni aba ngaba mwana. Mite se man. Ngwino nyigurire, rekana n'uwo. Umva se, ni make. Tonde wa none se. Wenda watujije. Sister. Unesha umutwe. Oda. Nangahe? Amadolari 1000. Amadolari Gusa afite amafaranga. 1000? Yego. Ni amafaranga afite. Reba ibintu yambaye gusa, afite amafaranga, yambaye imyenda yo kurarana nabyo ni amapinjama wajya mva ha. Gagacya nivuganire n'umukiriya. Ntabwo. Tambuza n'umugati w'uyu munsi. Kiriya ni karibu. Nangahe? Ni amadolari 1000. Barabanega baje bakanyishyura nkigerera, mana. Turashize none. Ururururu, baby, hindukira. Sa nkumira gutya gatoya. Sa nkumira gutya. Manuka. Uretse turebe. Oya, banza umbwire niba wankunda. Ese nuri mu kazi? Amafaranga niyo ya mbere. Kubona mba nazanga kuba. Baby, ko numva wayigobetse? Kandi numva wayigobetse. Ntabwo se banza umbwire ku mafaranga. Bose wampa amafaranga yanjye nkigendera, mana. Ase ntanjye wakisurira uw'inyuma ra. Se ndabona ari abana bafite iby'inyuma heza. Se ndebe ko nakwisuriraho uw'inyuma tu. Kano kagabo kawe wajya mukambaye pampegisi. Urimo satani. Amafaranga. Amafaranga ndayafite. Ahubwo nangahe mbwira. Sha ibyo bintu ndabyanga. Ndabyanga. Uruzu nk'abatoba. We metisi. How much? Vuga mu Kinyarwanda nangwa se Icyongereza. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko N'ibi ipantaro wambaye. Uri waje kwigurisha. Wambaye nabi. Pana n'itsirimu. Urimo uranuka. Ese urabona amafaranga y'igurisha n'ipantaro wambaye? Ese ushaka angahe? Ni 1000 cy'amadolari. Ntabwo narenza 2 z'amanyarwanda wowe. What? Tugomba musumbe dusumbe. Ngo gute? 200,000. Yego se? Yego. Yose. Reba. Ubundi amafaranga urafite cyane amafaranga ufite. Amafaranga Niba ntayafite kandi genda. Amafaranga ndayafite. Watuje ko amafaranga ndayafite. Yerekane. By'amafaranga ndayafite. Agerayo. Ase tuza. Amafaranga. Agerayo. Aba jama agiye ko bagiye gutangishira. We garuka mu amafaranga yanjye mana. Ni indaya, ni umuhungu, ni umusore. Ko gasore. Shaburi ibyo ngiyo menya yanameza n'umwuka kugira ngo nyiheze umwuka. Shaburi ibyo ndabyanga. Gakande mama wawe. Ceceka wandaya. Kararuganya wa mutindiwe. Uragura ntago ugura. Katurebe. Yambaye nka data. Katazure mama ndekura. Ndetse kandi se ubundi buri uri ku isoko cyangwa. Urana naje gushyira. Mushaka kuri inda z'imetisi mushaka ko mugira agasuzuguro. Majina yangu uri indaya, uri umusore, uri agasore, uri iki? Gutanga ikirana amabere ya nyoko.